Masantura, noneho ndaka. Ndakubona wahembwe se? Cyane rwose. Ari bya bindi byawe se shaho, mu gitondo uri bumbwire ngo wayanywereye yose, wayamaze. Uragira ngo se nyature cyangwa nyatangemo 10%? Dore ko ya mishinga wirirwa uvuga mba mbona ihambaye itajyamo utu duke twanjye. Nta mafaranga ashobora kuba make mu bijyanye n'ishoramari. Kera bajyaga bavuga ngo ku isoko ry'imari n'imigabane ngo naho abantu bakize, ngo ufite munsi y'100,000 ngo ntiwajyayo. Ubu noneho haje ikintu cyitwa RNIT Iterambere Fund. Arawati? RNIT Iterambere Fund ni ikigo kigufasha mu bijyanye no gushora imari, amafaranga yawe. Amafaranga ayo ari yo yose wabaha ahereye ku 2000. Bibiri? Bibiri byonyine. Barayafata bakagenda bakareba ahantu hari umutekano kandi hashobora kunguka, bashobora gushoramo ayo mafaranga yawe, inyungu bakazajya bayiguha mu gihe runaka muba mwarumvikanye. Ni ukuvuga ngo nta mafaranga na make ushobora kuvuga ngo aya ntashobora kuba yashorwa mu bikorwa byunguka. Ahubwo reka nsimbukireyo ntaza kwikanga nayanywereye cyangwa madamu yayatuye, dore ko ibyacu ari aho bidindirira.